Yesereka nongere mfata aka kanya mbashimire cyane kandi mbaye kazi inshuti zacu nizire kumerewe neza cyane aho muherere hirya no ku isi muri rusange n'umwanya w'amakuru breaking news amakuru aba agezweho nkuko narimaze kubikubwira mu kanya gashize ko ari umwanya mwiza kubimenya ibera hirya no ku isi muri Republika ya Demokarasi ya Congo hategerejwe kubera amatora y'umukuru w'igihugu ariko kandi indorerezi zitutse muri European Union zigomba kugera muri Republika ya Demokarasi ya Congo kuko byari biteganijwe kuri uyu wa mbere ni mu gihe kandi muri Republika ya Demokarasi ya Congo umwuzukuruza wa Mobutu Sese Seko n'umwuzukuru uyu yari mu buyobozi bw'intara yaje kwirukanwa muri ubwo buyobozi byose ndaje bikubwiye muri aka kanya nubwo mbwize ko n'umurongo ngo tujye tubana kanda kwije mu gitwa sabone cyangwa subscribe tujye tubana mu buryo bukoreye cyane tavunitse ngo haye ikaze aho waba uri hose twibuse mu makuru yacu nk'uko nemaze kuyakubwira nyemera duhere kuri iyi nkuru ivuga muri Republika ya Demokarasi ya Congo itsinda ry'indorerezi z'amatora z'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'i Burayi riroherezwa muri Republika ya Congo mu rwego rwo gukurikirana amatora rusange ateganijwe mu kuboza tariki 20 guhera kuri uyu wa mbere rero mu gihe hari kwibazwa niba amatora azaba izi ndorerezi zigomba kuba zahageze itsinda rigizwe n'indorerezi 42 z'igihe kirekire kugeza muri Mutarama 2024 ritangazo ryashyizwe ahagaragara na Stéphane Mondone umudepute akaba n'umuyobozi w'intumwa z'umwe bw'ibihugu by'i Burayi mu nama yagiranye n'ubuyobozi bwa komisiyo yigenga y'amatora seni nk'uko bitangazwa na actualite.cd ati ni ubutumwa bwibanda ku nzira y'amatora yo muri 2023 bityo bukaba buzakwirakwizwa mu mezi make kugira ngo bukurikirane inzira bakurikirane inzira zose z'amatora mu rwego rw'ubutumire twahawe n'abayobozi ba Congo. Ubu butumwa buzoherezwa mu ntara 18 atari ku munsi w'amatora gusa ahubwo no mu gihe cyo kwiyamamaza izi ntungo zizaba zihari. Umuryango umwe w'igihugu cy'Uburayi uvuga ko wakiriye neza utumire bwa Minisitiri w'Ubanyi n'Amahanga ya Congo mu kohereza indorerezi gukurikirana amatora ateganijwe itariki 20 Ukuboza 2023 tuyobowe n'indorerezi nkuru ariwe Depite Marine Bonjork. Ishami ry'itumanaho rya Seni rivuga ko itsinda ry'indorerezi rigizwe n'inzobere 16 z'amatora n'indorerezi 42 z'igihe kirekire hateganijwe kandi ko indorerezi 12 z'igihe gito zizoherezwa mbere y'umunsi w'itora na zikazajya gutanga umusada mu kureberera uko amatora ariko kuzagwa Republika ya Demokarasi ya Congo. Ni mu gihe indorerezi ziturutse muri Francophone izo zamaganiwe kure cyane bavuga yuko batakwakira abayobowe n'umuryango uyobowe n'umunyarwanda n'abateje akaga Republika ya Demokarasi ya Congo. Kwa gatandatu itariki 11 Ugushyingo 2023 abadepite 10 muri 18 bagize inteko y'intara ya Nord Ubangi batoye icyifuzo cyo kwirukana umwuzukuru wa Mobutu Guverineri Molo Ndimba Mobutu na guverinoma ye ku buyobozi. Ni icyifuzo cyatanzwe n'umudepite witwa Bembinde Ndanu Pole Maxe umwanditsi w'icyifuzo akaba n'umujyanama mu nteko y'itora cyangwa se inteko y'intara inayiteganya ibigomba gukorwa yatanze impamvu 17 arwanya ubuyobozi bw'intara aranenga guverineri Mobutu ku micungire mibi no kunyereza umutungo wa leta ugenewe intara. Amadolari y'Amanyamerika 170,000 yagenewe kujyana jipo ebyiri kuri ba guverineri Titirelli n'umwungirije yanyerejwe kandi izo modoka nizigeze zigezwa aho zerekezaga. Mu gihe kandi amafaranga muri Congo angana na miliyoni 108 yakoreshejwe mu ishoramari igenewe intara yo gusana ibikorwa remezo byo mu muhanda yari yagenewe nyine ibyo bikorwa yanyerejwe na Molo Mobutu avuga ko amafaranga yayahaye ibiro bishinzwe imihanda ibyo bikaba bihakanwa n'umuyobozi w'ibiro akavuga ati miliyoni 40 yavanywe mu bubiko rusange bw'intara kubera ubutumwa bwo mu Misiri mu nama ya COP 27 mu gihe amafaranga y'ubwo butumwa yishyuwe na guverinoma nkuru. Ibi ni ibikubiye mu cyifuzo cyatanzwe na Depite Mbembide ubwo yasohokaga mu nteko rusange irangiye. Perezida w'inteko y'intara Simone Gbalno Mbedua yerekanye ko urwego ayoboye rwubahirije amategeko mu kwirukana guverineri nk'uko iyi nkuru dukesha actualite.cd ikomeza ivuga. Perezida w'inteko y'intara Simone Gbalno Mbedua yagize ati twicaye dukurikije amategeko kugira ngo tugere ku majwi kuri iki cyifuzo kandi nyobozi y'intara isabwa gukemura ibibazo by'abayobozi batowe bashyize umukono ku cyifuzo bivuze yuko umwuzukuru wa Mobutu Sese Seko wa
bamuteye utwatsi bakamwirukana nta no kwirirwa bitindaho cyangwa se ngo batekereze kabiri binshi kuva muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ibi ni byazindukiyeyo yaba ari muri Masisi ndetse no muri Nyiragongo icyumweru kandi cyaranzwe n'akaga gakomeye ibyago bikomeye twagiye tugira byo kubura abantu benshi cyane cyane abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda kugira ngo hagiye hagira benshi rwose bangizwa kandi kibabaje nuko bikomeje kubera hano mu mujyi wa Goma kugira ngo nimba mwarakurikiranye amakuru mu ijoro ry'ejo hari umusore witwa Jeremy Nzabimana watwitwa Reba ari muzima arashya arakongoka ibyo byaje nyuma n'ubundi ibyo wa musirikare nawe wakubiswe akarembiyo Itabimana ni benshi kandi hari n'umusaza ashe witwa Kanyamana warashwe nawe kandi kiba kibabaje nuko barimo bararaswa bakanitwa muri ubwo buryo baje bahunze bahuye mu bice bitandukanye birimo imirwano bakaza baje guhungira muri Kongo muri Ngoma ariko baza bagahita bahura inzira bamwe na bamwe bakabura inzira batazi nk'aho bari guhungira kuba bahungira bikarangira bishwe agaherere gutyo nyamara kandi nubwo wenda kuri uriya musirikare igihugu cyari cyavuze ariko kuri aba baturage nta muntu n'umwe uri kugira ibyo yaba yabivugaho wumva ntabwo bibabaje urwango rwose rwongeye rwabibwe bimeze nabi cyane hano muri Afurika Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri ibi bice by'intara y'Amajyaruguru. None uvuze ku musore watwitswe ku munsi w'ejo ni na video twaraye tweretse inshuti zacu uburyo ibyo byagenze nk'uko byagaragajwe reka twongere tuyinabereke turi no kuvugana nk'uko n'ubundi byagaragajwe nyine yuko uyu musore yatwitswe agatwikwa mu buryo bubabaje cyane tukivuga kuri uyu musore watwitswe ubundi mu by'ukuri utubwira amazina yongera kuyatwibutsa yaziraga iki muri Goma habaho no kuba atarasobanukirwa ibice yari arimo. Alo, muri Goma habaho kuba atari yasobanukirwa mu bice yari arimo muri iyo minsi biza kurangira noneho ageze ahantu amazina ni nayitwa General yazize kuba atazi bimwe mu bice bigize aho yarabarizwa adasobanukiwe neza ngari hagana hehe ngo kubera icyara aho hantu nyine ngabe ahazi nk'umuturage waho hanyuma kandi akavuga ururimi rw'Ikinyarwanda batyo nta wundi numuwaza lendo yego rwose baramutwitse mu mashaka yenda y'ijoro birarangira nyine wabonye yuko bwari bwije cyane nuko nk'uko byagenze aturuka muri Rucuru muri teritwari ya Rucuru ariko yari yaje nyine muri Goma kuba yahunga mu Rwanda. Yala, none kunabonye yarashagawe n'abantu benshi bari abasirikari bari batangije iki gikorwa n'abaturage
bamwe barabashikare kuko nababaza rendo bamufashe urumva kwa kundi bari kuri papuro yi nababaza rendo bamufashe ukeba n'undi n'abandi baturage bamwe n'abamwe ko iyo babonye umuntu nk'uko bagahita bashaka kugira icyo bamukorera nabi bahita bamubyutsa n'undi n'abaturage bari muri izo karitsiye n'aba bari hafi imbogo ibiki byose bagahita bata ku muntu nyine bakamugirira nabi muri rura rwego. Ese ubwo babikora gutyo nta musirikari ndavuga musirikari wa leta cyangwa mu bazarendo nubwo no mu bazarendo njya mbona abasirikari ba leta ntabwo baba babibona cyangwa se abapolisi kuryo bahagarika ibyo bikorwa urwango rwabona kintu na kimwe rwatuma bakora rwose na kintu na kimwe rwatuma bakora kuko impamvu mbibajije umuntu baratangira bakamutwika agitangira induru ikavuga nkanga humvikana mu induru induru ikavuga bivuze ngo polisi ishobora guhitiza wenda bakabana muzimya nubwo yaba yakomeretse akamujyana kwa muganga nta nzego z'umutekano zigira umutima zihaba ntabwo rwose ibyo ngibyo nta kintu na kimwe nta kintu na kimwe biba bibabwiye bakimara kumva yuko ari uwo mu bwoko bw'abatutsi bakimara kumva yuko barimo baramubiza ko avuga ikinyarwanda ubwo biba birangiye nta bundi butabazi bundi abamwe babanigendera bakigendera nubwo bagira ikintu na kimwe baba bakora hanyuma urumva barabonye kwa kundi bakina ibyo bakoreye uriya musirikare wabo wabonye yuko byatangiye bose bahagararanye bamubaza bikarangira n'ubundi bamujugunye mu baturage akaba aribo bamwica kandi ari umusirikare wabo basanzwe bakorana umusirikare wabo bazi neza ibyo aribo bamukoreye aribo bamwambitse imyenda babica ngo ni umuhe muventuro byose nyine igihugu kikaza kugendera nyuma ko ari umusirikare wabo urumva ni ikibazo gikomeye rero noneho ku musivili baketse baturutse muri ibyo bice byose babona batazi nta kintu na kimwe baba babyitayeho rwose hanyuma hari andi mashusho yahise nayo ajya ku mbuga nkoranyambaga ngo nimba ari General Mugoro nimba ari nawe w'umubazarendo wagaragaye arimo gutanga speech ku bawazarendo nyuma gato tuza kubona yageze mu bitaro amakuru ye wigeze umenya ntabwo nabimenye ntabwo ndamenye ibyo ariko ubwo ndaza kuba nayakurura mbere y'ukuntu byifashe sawa reka tube tumuretse uyu nguyu hanyuma wari ukitubwira ibyaranze Repubulika ya Demokarasi ya Kongo usibye urwo rupfu rw'uwo musore utari kwari n'ibindi byinshi bibi byabaye ndibaza uratubwiye ko hari nabo bagiye barasa bonye nabo bari mu bwoko bwatutsi bavuga urumuri rw'ikinyarwanda aho ngaho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ahubwo se ibijyanye n'imirwano ibijyanye n'imirwano byabaye mu cyumweru gishize ku munsi w'ejo nta mirwano yabayeho usibye muri ririya joro habayeho imirwano y'abawazarendo ndetse n'aba FRDC ahitwa muri Kabati baratonganye kumvikana biranga ntabwo turamenye ikintu bapfuye nyirizina ariko hapfuyemo abatuye abasirikare bagera kuri batandatu n'abandi cumi bararakomereka bamwe bari kuravuza hano ku bitaro bya Goma